Reka tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba BTN TV abadukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu nizera ko mukomeje kugubwa neza. Ndabibutsa ko mudukurikira ku mashene atandukanye hari Canal Plus ni shene 388 muradukurikira kandi kuri Satimes shene 186 kuri Satellite 182 Free TV no muradukurikira. Ubwo rero bari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda mwese reka tubahe ikaze agende yiseretse naho yishoma uko aho dukomeje ikiganiro cyacu ni ikiganiro kigiye kureba na filime yashyizwe agaragara n'ubwa mbere navuga mu mateka y'u Rwanda tubonye filime isobanutse kandi igaragara neza cyane y'inyarwanda. Ntabwo ndi genyine muri iki kiganiro, ndi kumwe n'ubuyobozi bw'ikinamico umurage Communication for Development, bakaba bari basanzwe mubamenyere cyane mu makinamico atandukanye nabyo ntibivuyeho ariko noneho bakoze n'uburyo bwa filime. Muri studio rero reka nakire umuyobozi mukuru w'umurage Communication for Development, reka tubahe ikaze. Murakoze cyane Celeste. N'abadukurikiye nizere ko baguwe neza kandi bishimiye kubana namwe. Ndagira ngo muhite mutangira mutwibwira. Murakoze cyane, nitwa Kwizera Jean Bosco, nkaba ndi Executive Director w'umurage Communication for Development. Nkaba natangira nsuhuza abakunzi ba BTN TV n'abanyarwanda bose muri rusange badukurikira muri aya masaha. Impamvu turi kumwe muri studio uyu munsi, hari ikinamico mwashyize ahagaragara ku mugaragaro yitwa Ipfundo. Muratubwira uburyo ikinamico yaje, noneho abantu bari basanzwe babazi mu makinamico na ubu ni filime. Ntabwo ari ikinamico, ni filime. Noneho bari babaza mu ikinamico ariko ubu ni filime. Noneho yitwa Ipfundo, ifite amashusho meza, iragaragara neza, irimo abakinnyi b'abanyarwanda buryo abantu batari basanzwe bazi ko bishoboka. Mutubwire n'impamvu mwayise Ipfundo noneho n'uburyo mwakoresheje filime. Murakoze cyane. Wenda reka mpere ku kintu cy'izina rya Ipfundo. Ipfundo ni izina rizimije ariko risobanutse. Turifuza ko filime yazaba ipfundo ryo gukemura ibibazo bitandukanye abanyarwanda bose bagenda bahura nabyo umunsi ku wundi, ikaba uburyo bwo guhindura imyitwarire n'imitekerereze y'abantu tuganisha heza. Ikindi cya kabiri noneho nakomerezaho ni ikibazo warumbarije cyo kuvuga ngo kubera iki twahisemo gukoresha amashusho kandi twari tumenyerewe mu gukoresha amajwi. Kuri nk'ikigo gikora ku buryo bwo guteza imbere imitekerereze n'imyumvire myiza y'Abanyarwanda, tugerageza guhangana n'ibibazo bitandukanye u Rwanda rugenda ruhura nabyo. Mu by'ukuri twasanze ko igihe kigeze cyo gukoresha mu buryo butandukanye bw'itumanaho. Twajyaga dukoresha radio, nabyo bigumyeho. Radio iracyari umuyoboro mwiza cyane wo kugera ku banyarwanda bose, kuko yumvwa n'abasaga 99% by'abanyarwanda bumva radio. Televiziyo rero nayo imaze kugera kure, si na televiziyo gusa, na internet, kuko iyi filime tuvuga y'Ipfundo ifite YouTube channel yitwa Ipfundo series. Nk'uko mubizi, nk'ubu ngubu dufashe urugero, uramutse ugiye kuri murandasi yawe ukajya aho bashakira, ugashaka filimi iyo ariyo yose muri izi zikunzwe mu Rwanda ziri ku rwego yabo rw'izo turiho dukora n'iziri munsi yazo, urasanga nka filimi imwe mu cyumweru irebwa n'abantu 100,000. 100,000 rero ni abantu benshi cyane, ku buryo uramutse ufite abantu nk'abo ngabo ukabaha ubutumwa bwiza, ufite icyo bahindura, ufite icyo bungura, ugize uruhare rukomeye cyane mu muryango nyarwanda. Si byo ko twebwe twifuza kuzagera ku barenze abo, kubera ko twashyizeho uburyo butandukanye, kuko turi bubyumve mu kanya turaza kumva umuyobozi wa BTN avuga ku buryo tugiye gukorana nabo kugira ngo bagere ku bantu benshi, atari ukuvuga ngo nabayirebye kuri YouTube gusa, ahubwo n'abandi bantu bose basanzwe bafite amateleviziyo yabo mu Rwanda babashe kuba bayireba. So rero turiho turakoresha ubwo buryo butandukanye, kandi turizera ko hari abandi bantu batajyaga babona umwanya wo kumva radio, wenda mu masaha dushyiraho ziriya kinamico, ariko noneho bagiye kuvuga ngo ubu natwe dushyizwe igorora, tugiye gukurikirana filime. Ikindi filime zikunda, abanyarwanda bakunda filime iyo zikinnye neza zikabigisha, abantu barazikunda, si abanyarwanda gusa n'abatuyisa benshi barazumva, ariko ibintu twumva mu by'ukuri bizazana impinduka ikomeye cyane mu rugamba turimo rwo guhangana
nibazo bitandukanye byugarije igihugu. Iyi filime zibanda kuki by'umwihariko? Urakoze cyane Celeste. Iyi filime ifite ingingo enye zikomeye. Ingingo ya mbere tuzavuga kuri iki cyorezo kitwugarije twese cya COVID-19. Ingingo ya kabiri tuzavuga ku bijyanye no kurwanya virusi itera SIDA. Ingingo ya gatatu tuzavuga ku ihohoterwa no ku buzima bw'imyororokere, cyane cyane murabizi ko ari ikintu gikomeye cyane mu rubyiruko, ndetse turebe ukuntu twakora no kujyanye no kuboneza urubyaro. Ariko uko bikoze ntabwo ngirango abanyarwanda bamenyereye uburyo bwo kwigisha, natwe tujya tubukoresha ntabwo ari uburyo bubi, aho ugenda ukabwira abantu ubutumwa bwihariye ukavuga uti mukabyarame mugerageze kuboneza urubyaro mubyara abashoboye kurera, ndetse bukaba ari ubutumwa bwita ko ari ubutumwa buri direct, ubutumwa burashe ku ntego. Ntabwo aribwo buryo tuzakoresha muri iyi filime, tuzakoresha ubundi buryo bwiza bushimisha abantu, aho niba dushaka kwigisha abantu wenda fata urugero rwo kuboneza urubyaro, tuzerekana umuryango ufite abana benshi tukazaba ukabaho mu buzima bubi bugoye, tukerekana umuryango ufite abana ushoboye kandi wenda ushobora gusanga bose banganya ubushobozi. So ugasanga rero abantu bigiye muri ibyo by'uko babibona by'uko abantu babayeho mu buzima bwa nyabwo bubayeho umunsi ku wundi. So kimwe no kuri COVID hari abazanenesa COVID rimwe na rimwe ikabagiraho ingaruka zigaragara, ihohoterwa, hari abazahohotera abagore babo bikabagiraho ingaruka zigaragara, ku buryo twumva ko abazakurikira bazigira mu byo babona ibyo abantu bakina kuko bigira gusa mu butumwa buri direct. Gusa nko mu mifatanyirize yacu dufite na BTN ntabwo ari ibyo gusa tuzakora, ahubwo tuzajya n'ibiganiro, noneho tuzajya duhamagara impuguke niba tuvuga kuri SIDA, impuguke ikaza ikajya kuri televiziyo, abakunzi b'ipfundo bazaba bamaze kuba benshi bagahamagara bagasobanurirwa bagasobanukirwa. So natwe tukaba duhari nk'abantu bakinnye filime tugatanga ubutumwa bufatika buri direct ku buryo uwo mwanya nawo tuzawutanga. So muri make murashobora kwibaza ati si iyi filime ndayireba uyu munsi nzayirebe mu kwezi kwa gutaha kwa 11 kwa 12 birangiriraho, yaba ifite igihe izarangira muzavuga ngo turekeye aho cyangwa muzakomeza? Murakoze cyane. Dufite ubu tugiye gukora icyiciro kizamara ibyumweru 39, namwe murumva ko ari igihe gihagije. Ibyumweru 39 ni igihe gihagije pe uburyo tuzakora ibice nyine 39, kuko buri kimwe tuzaba tubashyikiriza igice kimwe, hanyuma nyuma yaho tuzicara dukore nk'uko nababwiye. Ibikorwa dukora byinshi bishingira ku bushakashatsi no ku mibare, turebe uko abanyarwanda bazaba bayakiriye, uko bazaba bayikunze, turebe niba tuvugane n'abaterankunga bacu kuko nabibabwiye. Iyi filime turayikora ku bufatanye n'umuryango w'Abanyamerika witwa Backstone Foundation na Population Media Center ndetse n'umurage, tuvugane n'abaterankunga bacu tubereka nyine imibare y'ibyo tuzaba twagezeho, hanyuma turebe ko twakora ikindi cyiciro. Ariko si naho gusa, tuyo turakorana n'ikigo gihugu gishinzwe ubuzima RBC, turebe ko yagerageza kugerwa no ku bantu benshi, ngira ngo mwungushe n'ibitekerezo twagiye duhabwa, ibitekerezo tugenda duhabwa n'abantu batandukanye bifuza ko byagera mu mashuri kugira ngo byigishe abana ko amashuri abagiye gutangira. Tuzagerageza kureba n'abandi bafatanyabikorwa ku buryo uretse no kuba twicisha kuri izo nzira zihari yagera no ku bantu benshi cyane, igaca kuba ikagerageza kugera ku bantu benshi. Urakoze cyane. Ni Kwizera Bosco, ni umuyobozi mukuru w'Umurage Communication for Development. Turasatira umusozo kugira ngo twakire n'abakinnyi batandukanye kuba dukurikiye, nabo babone bamwe muri abo bakinnyi bagaragara muri filime munabibonera imbona nkubone, ni nko kubasogongezaho. Nanabibutsa ko muza kuyikurikira n'ubundi ku isaha 4:45 z'ijoro, mwe mudukurikiye ntimuze gucikwa n'iyo filime no kuri BTN TV iraza kunyuraho. Reka mufate nk'umunota umwe mugire ubutumwa mugeza ku badukurikiye, hanyuma twakire noneho bamwe mu bakinnyi ba filime basogongeze kuba dukurikiye cyangwa se babibonere amaso ku maso. Urakoze cyane. Ubutumwa bwa mbere naho abantu kugira ngo babashe kumva ubutumwa turiho dutanga,
nuko bareba iyi filime abakangura kuyireba rero umukanya kuri BTN samwe na 45 iyi filime ntigucika nigucika umenye ko rwose ucitswe n'ikintu gikomeye cyane icya kabiri nta ni nagucika kuri BTN ujye kuri YouTube channel Ipfundo TV Siri Ipfundo TV Siri urahita uyibonaho iriho nabwo uyirebe noneho rero ubutumwa twaha abanyarwanda bugendanye n'ibyo dusanzwe dukora umunsi ku wundi nuko turagira ngo tubabwire ko ahantu turavuga ku bijyanye no wenda fate nko ku bijyanye no kwirinda icyorezo cya SIDA turabwira ngo tumenyeshe abanyarwanda ko mu Rwanda dufite 3% by'abantu banduye babana na virusi itera SIDA bivuze ko rero icyorezo kiracyahari turasaba abanyarwanda ko bamenye ko icyo cyorezo kigihari kandi nubwo ubu ngubu hari imiti abantu bashobora kunywa bakabaho mu buzima nk'ubwo abandi bantu bose batanduye babaho ariko ntibuze kutayinywa buri munsi ikaba ari buzi kandi igatwara n'amafaranga y'igihugu menshi rero turasaba abantu ko bakomeza kwirinda cyane cyane noneho tujya ku rubyiruko urubyiruko abana b'abakobwa turiho turumva ko batwara inda nyinshi SIDA tateganyijwe ibyo bintu byahinda yaciye na SIDA yahaje ni ikimenyetso kigaragaza ko hari abantu benshi bagikora imibonano mpuzabitsina itarageza igihe tubye n'abana bato cyane rwose badakwiye gukora imibonano mpuzabitsina ariko none ugasanga n'abayikora igihe idakingiye kandi uburyo bwo kwikingira buhari tubakangurira abantu rero ko bagerageza kwikingira ikindi ku bijyanye rero n'ihohoterwa u Rwanda murabizi ko ibintu by'ihohoterwa tolerance zero niko bakunda kuvuga rwose umuntu ugitekereza kumva ko wakubita umugore nk'ukubita umwana menya ko ibintu igihe cyawe cyararenze umuntu ugikubita umwana ubwo ndavuga ihohoterwa ry'abana no ku babyeyi bombi naryo murabizi ko rikiriho basanga umuntu arakubita umwana nk'ukubita ya nyamaswa mbi tujya twita inzoka aramukubita akamugaragura hasi akamwambura imyenda ari umwana yibyariye ibyo bintu ntabwo ari byo inkoni ivuna igufwa ntihana ingeso tugerageza ushaka uburyo bwo kumvisha umwana arumva nawe n'umuntu abatekereza nk'uko nawe utekereza tukishyiremo ko abana ari bato gusa batibyo batekereza muri rusange ni ubwo butumwa twatanga ariko ikiganiro ngira ngo si cyo cya nyuma si nacyo cya mbere tugiranye na BTN tuzakomeza tuganire ariko ndashimira cyane cyane BTN uruhare irimo igira mu guhindura imyumvire n'imitekerereze no kwigisha abanyarwanda kuko burya ikigo nk'iki ngiki nubwo gishobora guharanira inyungu rimwe na rimwe ariko intego ikomeye cyane baba bakwiye kugira ni iyi ngiyi murimo mukora yo guhindura imyumvire n'imitekerereze y'abantu nshimira nawe Celeste kuba wanyakiriye murakoze cyane murakoze cyane rekana mu itwite tubashimira ni Kwizera Bosco ni umuyobozi mukuru w'umurage communication for development twari kumwe ubwo nk'uko mubyumvise byinshi birakomeje ahasigaye ubwo badukurikiye ntibaze no gucikwa nanone n'iyi filime ipfuno nk'uko maze kubivuga ni samo ya 45 kuri BTN TV mwakoze cyane Bosco mwakoze namwe Celestin mwakoze cyane reka rero dukomeze ikiganiro cyacu nk'uko mumaze kubibona ko twari kumwe n'umuyobozi mukuru w'umurage communication for development bwana Kwizera Bosco ubu noneho twakiriye umuyobozi mukuru wa televiziyo ya BTN ari naho iyi filime nk'uko mwamaze kubyumva izajya itambuka reka tubahe ikaze nubwo twari tubivuze ariko munibwire abadukurikiye okay murakoze nitwa Ahmed Pacifique uko ari ubivuze ndi umuyobozi mukuru wa BTN TV Murakoze cyane kuba dukurikiye muri iki kiganiro byagiye bigarukwaho hari filime y'ikinamico umurage bajyaga bakora mu buryo bw'ikinamico busanzwe ariko noneho mu buryo budasanzwe hari filime nyarwanda ndetse nakunzwe cyane cyangwa se abantu batangiye kubona akavuga ngo ibi bintu noneho birashoboka ko mu Rwanda bishoboka nk'abadukurikiye televiziyo ya BTN bari bazayiza gita ryari imikoranire imeze gute n'umurage izajya inyuraho inshuro ebyiri mu cyumweru umunsi wo kuwa gatanu ni saa moya n'iminota 45 kugeza saa mbiri naho ku cyumweru ikaba zanyaho ku manywa saa cyenda na 45 kugeza saa kumi imikoranire yacu n'umurage ni uko intego ya BTN ni kwigisha ni ukugezaho amakuru abanyarwanda niyo gahunda twaganiye n'umurage tugira amasezerano twumvikanaho mu gihe cy'umwaka kiriya filimi ipfundo
kubera inyigisho zirimo zigenewe umuryango nyarwanda. Nuko ngo uyu namasaha izajya ihitaho ese mukurikije uburyo mugiye gukorana n'umuhe musaruro mwebwe muteze mu banyarwanda cyangwa se n'abakunzi ba BTN TV babitegeho uhe musaruro. Intego yacu ni uguha abanyarwanda ibyiza, niyo mpamvu urebye uburyo ikozemo abakinnyi barimo ubona ko ufite umusaruro ko ni abasanzwe bakina bakunzwe kandi ni filimi zifite inyigisho ku muryango nyarwanda. Wenda dusoza hari ikindi mwabwira abadukurikiye kugira ngo dukomezanye noneho n'abakinnyi bamwe bagaragara muri iyi filime Ipfundo, ni filime y'Umurage Communication for Development. Muri uko tubakira mwagira ubutumwa mugeza ku bari badukurikiye? Icyo navuga nuko abasanzwe badukurikiye abakunzi b'ibiganiro bya BTN ko turimo kugenda tubazanira, navuga ko ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi bwiza, tubazanira ibyo bakeneye. Bajyaga bavuga ati ko mufite filimi zidusobanuye ko nta filimi z'inyarwanda mufite, twatangiye ni ukuvuga ko tuzazana filimi z'inyarwanda n'ubundi ku bwinshi mu minsi iri imbere. Turabashimiye, murakoze cyane. Murakoze cyane. Akaba rero ari umuyobozi wa BTN TV ni Ahmed Pacifique, niwe twari kumwe muri kano kanya. Turacyakomeza n'ikiganiro cyacu kandi mu kanya gato tukaba tugiye kwita none twakira n'abakinnyi bagaragara muri iyi filime. Bamwe muri bo bagiye kubagezaho nabo byinshi bitandukanye n'uburyo ubutumwa bwabo bugera kure ndetse n'ubunararibonye bafite, kwizera ko namwe bigomba kubabyarira umusaruro kandi unoze. Okay, turakomeje n'ikiganiro cyacu. Barakoze cyane abayobozi bakuru tumaze kuganira, yaba Kwizera Bosco umuyobozi mukuru w'Umurage Communication for Development, yaba Ahmed Pacifique umuyobozi mukuru wa BTN TV. Nabibabwiye genda cyane serise n'urishe mu buko kuko twinjene no mu mwanya w'abakinnyi. Ni filime Ipfundo, ni ubwa mbere navuga mu Rwanda tubonye filime idasanzwe. Bajya bavuga ngo gitsina gore imbere cyangwa umugore buri gihe arabanza uburinganire mwahawe ijambo cyane. Uribwira abadukurikira ariko bibwira ariko mu buryo bwa nk'umukinnyi nyine w'inararibonye. Ni cyane nitwa Uwamahoro Antoinette, bakaba banzi ku mazina ndayubuhanzi Intare y'Ingore cyangwa Esperance ya muri Seburikoko. Ndi umwanditsi, ndayobora filime, nkora na editing. Murakoze cyane. Ndaba producinga kuko hari filime zanjye nanjye. Ubu nicira nyine Intare y'Ingore cyane. Ubuse ndamwita Intare y'Ingabo, none ureka nge turakwakirira Intare y'Ingabo. Murakoze cyane. Nawe nitwa Daniel Gaga, nkabamenyereye nk'umuntu witwa Ngenzi cyangwa se Byangombe, Rwasibo n'izindi. Nanjye rero nkaba ndi umukinnyi wa filime, nkaba ndi producer, nkaba ndi umudirector, nkaba n'umwanditsi. Ni byinshi kubera kugira nabyita ngo ubumenyi bwinshi mu bintu byinshi cyarimwe ujya kwisanga warabuza huri. Muri ayo mazina yose kino ukunda irihe? Ni Ryangombe niriho ukunda? Ngenzi. Ngenzi niryo bazi. Nge ndumva nakwikundira Ryangombe kuko nabonye Intare y'Ingore ubwo na Ryangombe. Reka nge mfate Ryangombe. Ryangombe rero Ngenzi, reka kuba dukurikiye mu Rwanda navuga ko dusubijwe. Benshi twibazaga ko tureba amafilime ameze gutya. Nk'uko byashyizwe ahagaragara filime Ipfundo ikigera mu Rwanda cyangwa se mugitangira kuyikina, ibi mwa byakire mute mutubwire n'umusaruro ariko mubona igiye guhata. Ntituriherere kureba filime gusa, no kuba dukurikiye bamenye ngo iyi filime ije kutwungura iki, ije kutwubaka iki. Murakoze cyane. Iyi filime ni filime izi igihe, ni filime irimo inyigisho nyinshi cyane zitandukanye. Hari abamenyereye kureba, bari bamenyereye kureba amakomedi yuzuye ku ma YouTube n'ibindi. Ikintu kimeze nka bwa buryohe bwa filime nk'izahuzeho kuva na mbere bwari bwarashize muri make. Zanyigisha abantu bakuraga muri filime zari zimeze nk'aho zicitse burundu. Ariko ubu ngubu nko muri ino filime Ipfundo, hano umuntu azasangamo ibintu byinshi cyane. Uzasangamo kwirinda indwara, uzasangamo kwirinda ubwomanzi cyangwa se uburara, uzasangamo kwirinda gukubita umugore niba wamukubitaga, uzasangamo ibintu byinshi, inyigisho nyinshi cyane uzasangamo. Kandi uzasangamo na bwa buryohe bwa ya mikinire nk'uko filime kuva na mbere zari zimeze. Yes. Nta za comedy zidafite meaning nk'uko mpora mbivuga yewe
wenda nitugira ikiganiro kirambuye nzabikubwira. Eh. Usanga kuma YouTube byuziye ukareba comedy from the beginning kugera ku iherezo nta nyigisho n'imwirimo. Hano twitege imyigisho ifatika. Very very iyi nyigisho iribanda kuba ibyiciro tugira ibintu by'ibyiciro bitandukanye tugira urubyiruko tugira abageze mu zabukuru tugira abana bakiri bato ninde nyirizina tuvuga ngo iyi nyigisho irakora kuri bose cyangwa ari ibyiciro runaka hano irafata ku byiciro byose nuko ugiye kureba niba harimo filme niba harimo umuntu unganutsya nka intare y'ingore cyangwa mama janti hakabamo umwungana nanjye hakabamo umukobwa w'imyaka 10 ningahe hakabamo umwana mutoya hakabamo umusaza ukuze cyane urumva yuko ni ku byiciro byose byanga bikunda hazavamo umuntu wari wese uzashobora kuyungurura atarebye gusa filme ngo aseke cyangwa se ababare cyangwa sarire azashobora kubonamo inyigisho imukoraho. Ok. Yes. Muri iyi filime mbere uko njya ku ntare y'ingore ingenzi kuri iyi filime urakina uri ingenzi urakina uri ryangombe uragaragara muri nde nubwo abantu baza kwikurikira nijoro bakwitegeho iki hano ari ndatandukanye cyane hano ntabwo nkina ndi ingenzi ntabwo nkina ndi ntare ndi sorry reka twite ntare y'ingore cyangwa se na yandi bagiye banyita hano ndi nkina nitwa Mustafa. Noneho ikindi kintu cy'akarusho kiza gutangaza abantu bose baza kuyireba nuko ndakina ni romantique ntereta ntabwo nkina nica hano kwica ntabyo nzi ubundi mbere ngo ateraga ingumika hano hanimbuna ndayibona nkarambara nkaca munsi y'imeza ariko imitoma urabo barangiza nuko ngo n'abakecuru bakwitega ndatereta ntibakoreho. Okay, rakoze ingenzi niko musanzwe mumuzi muri filime urumva ko aza kuba imitoma iraza kuba ari myinshi ubwo nyaboneka reka njye ku ntare y'ingore turaza kubonamo intare ifite izuru umugara kwerekwera hoya hano nanjye biratandukanye hano nakinaga amarore akomeye yagiye akomeye nk'intare y'ingore cyangwa n'izindi urenda kinanjye ni umujyanama w'ubuzima nitwa Konsesa ni njyewe wereka abadamu uburenganzira bwe ko bagomba guhananira uburenganzira bwawe uburenganzira bw'ingo abana ndabagira inama abakobwa ndabagira inama abahungu abasaza baki ni njye bese muri iyo karitsiye dukiniramo ndi Konsesa umujyanama w'ubuzima. Reka niyo kubamarira umwanya rero kugira ngo mbifurize ibi byiza badukurikiye kugira ngo tubatire n'amatsiko baze kubirebera ubwo ihuriro ni ihuro ubwo baze kubakurikira saa 1:45 kuri BTN TV. Reka mbashimire cyane intare y'ingore wakoze cyane. Murakoze cyane arabashimire. Ingenzi cyangwa ryangombe nawe wakoze cyane. Murakoze cyane. Reka nze nakire kuba dukurikiye undi mukinnyi umwe noneho abanza ngo ariweze kuba tumagura amatabi kakahava. Sinzi niba Mustafa ribuze kumwiteretera kamwigondera ubwo iyo mitoma turaza kuyitegereza. Murakoze cyane reka dukomeze ikiganiro. Okay, turakomeje ikiganiro cyacu. Arakoze cyane intara y'ingore, arakoze ingenzi cyangwa se ryangombe. Muze kubona ari Mustafa. Intara y'ingore babwiye kwiza gukina ari Konsesa. Ngiye kwakira undi mukinnyi naburi nzobere uribwira abadukurikiye. Iyi ni BTN TV, turakomeje tureba n'ikinamico nshya ipfundo. Ni filime nshya abantu bari bamenyereye umurage ko ukoresha ikinamico rimwe tugeze ku rwego rwa filime. Ibwira abadukurikiye. Nitwa Ishimwe Diane, nkaba ndi umukinnyi wa filime, nkaba narakinnye na muri na filime ipfundo. Bakuzi kuri he zina mu ihe filime wakinnye? Mu ipfundo nyinamo nitwa Kesi. Buri Kesi. Aha. Kesi rero ugiye kugaragara hano muri filime ipfundo, uraza kuba ukina iherure cyangwa se urabaza kuba ugaragara ute nubwo abantu baza kuyikurikira nimugoroba kwitegeho iki? Mu ipfundo Kesi ni umukobwa wananiranye, umukobwa w'inshinzi, ni indaya, ni umwana mubi, mbega ubuzima bw'isi nyine nta kintu bumubwiye. Muri make uri turi umuntu uri aho ngaho. Urgisi ukarenza umuyaga. Okay, hanyuma ukurikije role cyangwa se uburyo ugiye gukina
uraza kubukinira mu mugi uraza kubukinira indaya yo mu cyaro uraza kuba ubwo burabwitwara mute cyangwa iyo mico mbi uza kuba ugaragaza ariko ndazi no kutubwira icyo ruru fitiza kugaragaza hari kiza guhindura muri societe nyarwanda cyangwa mu muryango nyarwanda mwifundo kese ni indaya mu mugi indaya mu mugi ariko nyine ndigisha ibintu kwigisha urubyiruko kumenya ko ubuzima bw'uburaya nta kintu bufasha mu by'ukuri kwangiriza ubuzima wanduriramo indwara ugashwana n'abantu kuko mwipfundo kese ni wa mwana ahora atongana agira umutima mubi aryamana n'abagabo bose batandukanye arasinda mbega nta kintu na kimwe yitayo rero mwipfundo bigisha urubyiruko kureka kwiyandarika ukamenya uburyo witwaramo muri sosiyete ukaba umwana mwiza ukamenya n'uburyo ugomba kurinda ubuzima bwawe kugira ngo uzagire ejo hazaza heza wenda dusoza nubirumvikane n'ukugira ngo uhugure abantu cyangwa se abantu bamenye imico mibi iyo myitwarire mibi babe bayireka nk'umukinnyi wa filime akabazo k'amatsiko bajya bavuga ngo umuntu arijya kuri ikintu kikamwokama ntushobora kubikina umuntu akagira ngo ndikute cyangwa nibi hari imyitwarire y'indaya uramutse utabyitwaramo ntabwo bikugora kugira ngo ufate iyorore biragorana kuko urumva iyo winjiye mu buzima bwa filime uba ugiye mu buzima udasanzwe ukora rero kugira ngo wisanishe nabyo akenshi biragorana kandi na sosiyete dufite hanze bakunda hari igihe ukina ibintu ugasanga bahise bavuga ngo niko umeze no mu buzima busanzwe ariko burya biba bishimishije kuko byerekana ko wakinnye neza iyo umuntu abashije kuvuga ngo niko umeze no mu buzima busanzwe buri make aba yacengewe yakurikiye gira icyo ubwira abadukurikiye nk'umunota umwe dusoza icyo nababwira ni uko nakurikira filme ipfundo ni filme nziza irimo inyigisho nziza ishimishije murakoze okay rakoze cyane ubwo baze kuguhanga amaso mu kanya gato rwose n'amasaha make asigaye haraza kuba ari Samuel 45 filme ipfundo muza kugezwaho ku bufatanye n'umurage communication for development wakoze cyane kesi ubwo twizere ko impanuro yawe cyangwa se inyigisho zo gutanga ziza kugera kuri benshi murakoze cyane ubu ni naha tuvise dusoreza ikiganiro cyacu reka shimire abo twabanye bose abatumirwa batandukanye yaba umuyobozi mukuru w'umurage communication for development Kwizera Bosco yaba umuyobozi mukuru wa BTN TV akaba ari Pacifique Ahmedi n'abandi bakinnyi batandukanye barimo usanzwe ukina ari nka Ryangombe cyangwa se ari Ingenzi ndetse n'undi usanzwe ukina ari Intare y'Ingore nawe kesi tubanye ubwo mwese reka mbashimire ni nako nshimiye kandi n'abari badukurikiye nshimire n'abamfashije ku buhanga bw'ibyuma ngende Celeste nabirusha amaboko nkaba mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza no kunogerwa na gahunda BTN TV ikomeje kugenda ibagezaho.